Kubw'amafaranga nari nguyobora nibeshye. Byaba bikubangamiye nimba ukunda kuyikoresha cyane muvane. Iyi nkunda gukoresha cyane. Ntabwo waba ukunda kuyikoresha cyane kuko byaba bikubangamiye bayihagaritse iminsi 7. Uyihagaritse kubera iki? Ni amafaranga ashyizeho nibeshye. Wowe ushyizeho amafaranga wibeshye urangije urayihagarika se? Muri MTN bayihagaritse ni 165,000 nibyo nari ngiyobereje. None se kubabwiye bakayihagarika utabanje kumpamagara ko ntigize nyakwima ngo nyakoherereze? Ngeze impungenge nagize nagize ikibazo hari umuntu yabona kwitira kuyabikura. Niyo mpamvu navuga ati reka mbanze nguhamagare mbanze ngusobanurire kuko muri MTN bari bavuga ati turi kumvikana bagufungurira ukamfasha ukansubiza yanjye kabisa. Wari kubahamagaye kare kuko wari kubanza ukambwira. Iyo nakoze ikosa kuba nari nyakwiye kuri banki ya KSS. Ngiye kuyohereza umuryango wanjye ndiri ariko muri MTN bo bambwiye ko turi kumvikana nta kibazo na gitoya baragufungurira umfashe insubizo yanjye reka nibambwire bakuvugisha bagufungurire. Umfashe insubizo yanjye njye nari nyakwiye kuri banki ya KSS ngiye kohereza umuryango wanjye mbereye hano mu karere ka Bugesera handi Gakoma yanjye urahari? Aho ntago mpazi. Niyo mbereye nta kibazo kabisa njye nari nzi ko na message yayibonye kare. Ndabona ngo ari 165,000. Biturutse kwa Mutabazi ya Regisinya. Ndebera nta kibazo niyo bahamagara basobanurire. Basobanurire kuri MTN. Babwire ko twumvikanye bahite bagufungurira. Nta kibazo. Halo? Mwiriwe neza. Mwiriwe. Ikaze ku murongo wa MTN Rwanda, ari kuvugana n'Uwiringiyimana Olivier, we turi kuvugana nande ku murongo wacu MTN Rwanda? Uravugana na Claude. Claude, uhamagawe no muri MTN hano Nyarutarama ku cyicaro gikuru. Tukaba tuguhamagaye mu buryo bujyanye na serivisi za mobile money. Kubw'amafaranga wakiriye ukaba wemerewe kwakira angana n'165,000. Claude, icyo gikorwa bakikumenyesheje cyangwa ntabwo bijya bakikumenyesha? Hari umuntu wari umpamagaye ambwira ko ayobeje amafaranga kuri telefone yanjye. Yego. Yarambwiye ko agiye guhamagara kuri MTN ngo mugire. None Claude uri mu kahe karere? Uri mu kahe karere? Ndi mu karere ka Ntuza. Mu karere ka Huye. Warakoze cyane Claude, niko tugufungura konti yawe ugasubira ku murongo wemera gusubiza amafaranga y'uriya mukiriya? Amafaranga y'uriya mukiriya? Yego. Amafaranga ye nayamusubiza nta kibazo. Urakoze cyane. Telefone yawe tuvuganye nawe ni smart cyangwa ni gatushe kugira tuguhereze kode gufungura mobile money yawe? Ni gatushe. Urandikamo *182 tuguhereze kode gufungura mobile money yawe. Muri telefone yawe andikamo *182. *182. Byandikemo ushatse kuvugana birakunda kana ku kanyenyeri. Ndi kubikanda. Murabyandika muri iyi ngiyi turi kuvuganiraho. Yego.